Mbahaye ikaze kuri Stone TV Show. Nkomeje kubasuhuza ngo amahoro y'Imana abane namwe. Njye ubasuhuza nitwa Todos Chenko. Nkubise ko ukomeza kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye TikTok Todos Chenko, Instagram Todos akarongo ko hasi Chenko, na Facebook Todos Chenko. Bahaye ikaze ku nkuru yacu episode ya 30. Duheruka Karina ajya kwiyerekana nka Brenda. Kevin nawe amubonye yitwara nk'umuntu utazi kuvuga, yitwara nk'umuntu ubonye ikintu gishyashya, ntako twari tuzi ngo ari gupanga iki. Denise nawe yari afite ubwoba ko ashobora kuba yazanye umu Brenda utari we. Ivan nawe yari yakamejeje ari gusaba imbabazi, ariko binyuza mu buryo buri gutuma havuka ikindi kibazo gikomeye cyane. Ese byaraje kurangira imbabazi azihawe? Kevin se we yaje gushima Karine nka Brenda? Reka dukurikirane uko byagenze. Welcome. Bakira aho ngaho kwa muganga, Kongore yarebye mu muryango ahita abona Dr. ari kumurembuza. Kongore ahita asohoka yiruka ajya kureba Dr. Dr. umva musore, ndabona Kevin atari kugaragaza imyitwarire igaragaza ko ashobora kuba yemeye cyangwa atemeye. Hariyo urigenda uba uri tayari ku buryo uriya musore urwaye nabasha kwisaza, uri bubashe kumufata. Uri bubashe kumufata, nanjye ndahangaha. Urabona uru rushinge nirwo ndi buhite mutera numufata akongera agasinzira, kuko birashoboka cyane ko ashobora kubona uriya mukobwa akabona atari we Brenda, ugasanga arasaze bimwe bikomeye cyane. Ndagira ngo ugende hari we witeguye kumufata. Kongore. Okay, dogita nta kibazo kabisa, reka ngende abandi tayari. Nashaka kuzana ibintu byo gusara ndahita muyora kabisa, ariko bosi nawe yaba ari kunsebya wadari. Uvuze ko nta kintu batari kumukorera, ko bari kumuzanira n'abakobwa ngo akundakire, gute yaza kwisaza we? Mana yanjye, ariko umva, nashaka kwisaza ndahita mufata, ndamufatira inyuma mpite mukubita umutego tugwane hasi. Dokita, ubwo nawe urahita uza umutera urushinge asinzire. Urabona ni igisore, uramutse utinze cyanyica, ariko ngiye kubikora. Dokiteri, oya, buriya umuntu arwaye aba arwaye, ariko wowe genda uhagarare hariya wari uhagaze, uri standby, nanjye ndahangaha nditeguye n'urushinge, nitubona agaragaje indi myitwarire ndahita nzamutere nta kibazo. Kongore yahise asubiramo imbere, abakobwa baramureba uko ari babiri, bibaza ibyo avuye kuvugana na Dr. ariko biramucanga. Ariko ntabwo Kongore ashobora guhita abivugira aho ngaho, Kevin yahita abyumva. Kongore aryumaho. Ku rundi ruhande, Ivan ahari ari kumwe na onkel we. Imbere ya Ivan hateretse ibiryo, Ivan yicaye mu ntebe arimo kubireba gusa. Onkel nawe ari kumureba cyane. Anko, ariko se musore, ndipo ndireka buretse gato tubwiza nyukuri. Ubwo uri kumva kwanga kurya aricyo kintu kiri bukemure ibibazo byose? Fata ibiryo urye, ntukajye wigira nk'injiji, ariko kandi ukuze. Wowe ubwawe si wambwiye ngo wari uri mu mipango yo gupanga ubukwe? Umuntu w'umugabo se yigiye yitwara nkawe nk'umwana w'imyaka 5-3? Fata ibiryo urye, duhangane n'ikibazo, ndabizi kizakemuka. Hariya ngo wongeye kuvugana na wa mukobwa w'inshuti ye bigenda gute? Ivan atuje cyane. Anko, namuhamagaye mu kanya kashize ambwira ko ubwo noneho nakoze amabara,
yambwiye ko sheri wanjye Denise yamubonye bari kuvugana, yamubonye turi kuvugana, none bikaba byabaye bibi cyane. Bombo ko bari babi ako ari babiri bashwanye, ntabwo bari kumvikana kubera njyewe. Ibintu nkomeje kubizambya, ubu se bazampa imbabazi kandi ndi kugenda nongeramo n'ibindi? Anko ibintu ukomeje kubizambya, ntabwo bazaguha imbabazi ukongeramo n'ibindi, ahubwo uramutse watse imbabazi ugahita uzihabwa, byaba ari ikibazo gikomeye cyane, kuko izo ntabwo zaba ari imbabazi, zaba zifite ikindi zihatse. So rero komeza uhangane, ibyo bibazo bindi ngo uri guteza nabyo bizakemukana n'ibindi, ariko uhangana n'ikibazo uzi ubinyuze mu nzira zose zishoboka, tabizi bizakemuka. Ikindi kandi waje uzi ko ndi mu Bugande, ugize amahirwe usanga ndi hano Musanze, ariko ejo bundi ngiye gusubira mu Bugande kandi ntabwo tuzajyana. Rero gerageza icyo kibazo cyawe gikemuke, uzasubireyo bakwakire, ntabwo tuzajyana mu Bugande. Ivani yariruhukije yitsa imitima, yumva koko ibyo Anka ari kumubwira nibyo, afata ibiryo atangira kurya, akomeza kwitsa imitima yibaza nyine izindi nzira agiye kubinyuzamo, ariko arakomeza ahangana n'ikibazo. Kevin ararya ararangiza ahita afata telefone yandikira message Karine, aramubwira ngo Karine ndaza kuza kuguhamagara nimugoroba, uze kwihangana ucakira umwanya uhagije tugire ibyo tuvugana, nshaka ko ibi ngibi biva mu nzira. Kumbe kwandika iyo message telefone ya Karine ni Denise wari uyifite. Kugaruka kwa muganga, Ivan arimo arareba ukuntu ari gushaka kubyuka, maze Karine sheri hafi buretse kubyuka, reka ngusange aho ngaho sheri. Ivan atazi ko mesaje yohereje yakiriwe na Denise sheri we, ntagaze ibintu akoze, ntagaze umuriro yakirije mu wundi. Denise we yasomye iyo mesaje ahita abanza arikaruma, ariko mesaje yo yayibonye. Karine we ari kugenda yegera sheri we agerageza kugira ngo atava ku gitanda akagira n'ibindi bibazo. Karine yaragiye ahobera Kevin atari kuvuga, Kevin we ntiyamushyiraho n'amaboko yiwe nyagasani. Karine sheri ni njyewe Brenda, arongera amuva mu bitugu amureba mu maso, ni njyewe Brenda. Kevin Brenda sheri, my god, uraje Brenda, reba ukuntu uri mwiza, reba ukuntu uri keza disi, niyo mpamvu ngukunda Brenda. Nuko Kevin ahita ahobera cyane Karine, aramuhobera aramwiyegereza cyane, ubona ko Kevin abonye icyo yaburaga, aramuhobera cyane biratinda, amarira atangira gushoka ku matama. Oh my god, Kevin ashobora kuba yemeye ko Karine ari we Brenda. Ubu se Karine arabyitwaramo ate? Ubu azamenya gutanga keya ahereza umuntu keya umuntu atakundaga? Ivan nawe yakoze amabara, yanditse message arohereza atazi ko telefone y'uwo yohereje mesaje ari sheri we Denise uyifite. Denise se w'iyi mesaje abonye, ibintu iraza kubisiga amahoro?
Reka tuzakurikire episode ya 31 ya Ridodos Chenko. Kankubwire ngo mukomeze mukore subscribe abatarayikora, comment na share kugira ngo dukomeze kubana 5 kuri 5. Cyendi Ridodos Chenko nkomeje kuba